Yesu ashimwe cyane inshuti z'umusaraba. Yesu ashimwe abacunguwe. Yesu Kristo nashimwe abo dufatanije urugendo rujya mu rurembo Siyoni. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe. Amen amen. Tubaye ikaze rero. Njyewe mugiye kubana nitwa Mama Surire. Bazwa mu gihugu cya Canada, nkunda Kristo kuko yangiriye neza. Hallelujah. Yesu Kristo nashimwe. Uyu munsi wa none rero numva nezererewe Imana. Ndashimira Imana ko yabanye natwe iminsi yose ishize, twabonye ukuboko kw'Imana. Mana nishimwe, namwe yarabarinze mukaba muri bazima, kuko hari benshi batambutse, arabavuye muri uyu mubiri, abandi barafunze, abandi bari mu bitaro, abandi bari ahantu hagoye, ariko turashimira Imana ko yatubereye bugufi. Kandi ikintu cyo gituma ashimira Imana umunsi ku wundi, Imana yiturinda. Ntabwo iturinda ngo nuko turi beza, kandi ntabwo iturinda ngo nuko twakoze ibyo gukiranuka, ntabwo iturinda ngo nuko hari icyo turusha abandi babahuye n'ibyo bibazo. Ntabwo iturindira ubuntu bwayo gusa n'imbabazi. Imana nishimwe. Hallelujah. Kandi ashimira Imana ko yo yabanye natwe kuva ku itariki ya mbere y'uku kwezi kwa y'uyu mwaka wa 2021. Abantu bose dutangira uyu mwaka wabonaga bamwe bafite ubwoba bitewe n'icyorezo kiriho cya COVID-19. Abantu bari bafite ubwoba bibaza uko bizagenda, kandi koko niko bimeze. Ibintu bitoroshye, ubuzima twinjiyemo tutigeze tubamo, ariko Uwiteka yabanye natwe. Haleluya. Nagiye mbona ibintu twabayemo wenda nk'abakora kwa muganga, rimwe na rimwe bitewe n'uburwayi umuntu afite. Iyo afite uburwayi buri special cyangwa se bwandura ako kanya, nibwo bambara biriya bintu byose by'udupfukamunwa, bakambara ibintu byinshi nyine mu buryo bwo kwirinda, bwo kwiproteja. Ariko noneho ubu naje gusanga twebwe ubwacu dusigaye tubyambara dutinyana ubwacu. Ni ibintu bitari byoroshye, ariko dushimira Imana ko yabiturindiyemo ikadufasha no kubimenyera. Ni ikintu duhuriye nacyo ku isi yose, ariko hashimwe Kristo we ugenda udufasha mu bihe nk'ibi ngibi bigoye, akaba mu ruhande rwacu. Imana nishimwe. Kandi ashimira Imana ko muri ubwo buzima bugoye bwo gupfuka umunwa, data ni ibintu bigoye. Nk'abantu b'abaririmbyi murabizi, kuririmba ufite agapfukamunwa wambaye mask ni ikintu kitoroshye. Kuba wafata ukabwiriza wambaye mask ni ikintu kitoroshye. Kuba umwarimu ahagarara imbere akigisha yambaye mask, namwe murabyumva mu by'ukuri ni ibintu bitoroshye. Gutwara imodoka wambaye mask, kujya guhinga wambaye mask ni ibintu bigoye, ariko dushimira Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru, yo yabanye natwe. Uyu munsi tukaba tukivuga izina Kristo. Hari benshi cyane bagiye babivamo, abatari bakomeye, hari abaririmbyi babivuyemo burundu, hari abantu batari, navuga ngo kuko wabivuyemo ntabwo yari afite imbaraga. N'ukuri hari abantu bakurwaga n'abandi. Ubundi muri uru rugendo hari umuntu ugenda gusunika, bisaba ko umuntu agusunika mu rugendo, akakubwira ati nyaboneka tujye gusenga, nyaboneka senga. Cyangwa se nyine waba ufite inshuti, ubu ni inshuti yawe, genda igukurura, nguno tujye mu nzu y'Imana, nguno tujye kuririmba, nguno tujye gukina umupira, ugakunda ikintu bitewe n'umuntu ubigukururiramo. Rero byari bigoye kubona, kandi ubundi tukomeje kubibamo, kubona abaririmbyi bafite ahantu bahurira bagakora indirimbo. Impano z'abantu zimwe zarazimiye kubera ko hari byabaye ngombwa ko abantu batongera guhura ngo bakore indirimbo, abacuranzi ntibongere guhura, bamwe baragenda babivamo burundu pe, birarangira. Ariko turashimira Imana yo yaduhagazeho tukaba tugihagaze. Haleluya. Imana yacu nishimwe cyane rero ko yabaye mu ruhande rwacu. Yari ishimwe natambutsaga, Imana ishimwe ku byo yakoze. Ndumva mbere yuko kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana isize ku mutima wanjye, ndagira ngo mbanze ndirimba indirimbo imwe y'umuririmbyi bita Muhodari. Ndayikunda cyane, indirimbo igikunda kumfasha, kandi nawe igufasha, uzaba uri hose uzafashwe n'indirimbo mu izina rya Yesu. Amen. Kwiyumanganya biranze, nimureke tubivuge, kwifata nabyo ntibyadushobokera. Iyo tuzirikanye imirimo y'amaboko ye, uwabivuga ntabwo yabirangiza. Uko bwije uko bukeye atugirira neza. Kwiyumanganya biranze, nimureke tubivuge, kwifata nabyo ntibyadushobokera. Iyo
iyo tuzirikanye imirimo y'amaboko ye, uwabivuga ntabwo yabirangiza, uko bwije uko bukeye atugirira neza. Twageze muri we aduha amahoro, twabonye byinshi byiza twaburiye ahandi. Twageze muri we aduha amahoro, twabonye byinshi byiza twaburiye ahandi. Imana yarahiye ko itazadusiga, kandi nizaduha nizatumara umubabaro. Imana yarahiye ko itazadusiga, kandi nizaduha nizatumara umubabaro. Twatangiye uyu murimo bikomeye, ntibyari byoroshye, Yesu aradushyigikiye. Waduhagazeho Mana, wowe uratwimana, waturwaniye intambara tuzi n'izo tutazi. Hari byinshi byadukomerekeje uratwomora, waduhaye amazi yo kunywa, umwuma ntiwatwishe. Inkweto ntizadushiriyeho, wabanye natwe aho twabuze inzira. Yesu wahaciye inzira, dushingiye ku byo twabonye, wongere wubahwe. Twatangiye uyu murimo bikomeye, ntibyari byoroshye, Yesu waradushyigikiye. Waduhagazeho Mana, wowe uratwimana, waturwaniye intambara tuzi n'izo tutazi. Hari byinshi byadukomerekeje uratwomora, waduhaye amazi yo kunywa, umwuma ntiwatwishe. Inkweto ntizadushiriyeho, wabanye natwe aho twabuze inzira. Yesu wahaciye inzira, dushingiye ku byo twabonye, wongere wubahwe. Imana yarahiye ko itazadusiga, kandi nizaduha nizatumara umubabaro. Imana yarahiye ko itazadusiga, kandi nizaduha nizatumara umubabaro. Haleluya, Kristo nashimwe. Yesu mwiza mwiza we. Imana nishimwe cyane. Ndafashwa iyo nibutse Imana bene data, njya nezererwa Imana. Hari ukuntu niba hari ikintu kibaho nabonye kiryoha, ni ukuba muri Kristo, ni ukubana n'Imana. Haleluya. Ari ukuntu njya numva ndi kuririmba Imana n'ubumana bwayo, hari ukuntu njya mbyumva nkabirya. Imana yarahiye ko itazadusiga, ntibiteze kubaho, kandi nta nubwo izaduhana, ahubwo izatumara umubabaro. Hashimwe Kristo. Twatangiye bikomeye, Covid nayo n'ubundi ntabwo yatworoheye, ariko Uwiteka yaduhagaze haratwimana, yatugiriye neza. Kuba ukiriho ntabwo ari ubuhanga, nta bundi bumenyi bundi umuntu afite, nuko Kristo yaduhagaze akatwimana. Hari icyo Uwiteka yakurindiye rero, ni ukugira ngo mu gihe nk'icyo ubashe kumuvugira. Ndi kuvuga ngo abantu bagiye bareka kuvugira Imana, abantu babivuyemo, abantu baretse urukundo, abantu baretse umuhamagaro. Ndabyibuka cyane Covid igitangira, hari ahantu nagiye inshuro 3, najya ndi gutembera bisanzwe, ngo oya nta kugenda hano, ngo Covid imeze nabi. Nagera ku rugo rw'abantu bakavuga ati bite, Covid ntabwo uzi ko yateye. Shatse kuvuga ngo Covid yagiye yangiza ibintu byinshi muri twebwe, yagiye ica urukundo, abantu kwagusurana, kwakubaho ngo niguma mu rugo, bigatuma urukundo rw'abera rugenda rurangira. Ariko Uwiteka yaduhagaze haratwimana n'ubundi, ntabwo twabura kumushimira kuko ahigejeje ikora kuturinda, ko umuntu akibashagura n'abantu bagasuhuzanya. Ibi ndi kuvuga ni ibintu hari ibihugu byagiye bihura n'iki kibazo kandi bikagorana mu by'ukuri, ariko turashimira Imana yo itaraturetse ngo tugende dushire burundu, turimbuke, urukundo rurangire, kandi ni ukukomeza gusigasira urukundo Uwiteka yasize muri twebwe. Ubundi twarahoraga tukavuga ngo Yesu ashimwe, mugahoberana n'umuntu ukamubwira ngo Yesu ashimwe, ariko kuri ubu ngubu usiga mu pepero riri hakurya. Ariko uko byamera kose amategeko niyo yaza, ntazabuza urukundo Uwiteka yasize muri twebwe. Nuko rero kwari kugira ngo baganize mbabwira ngo nimukomere, Kristo aradukunda kandi atwitayeho uko byamera kose. Naho imvura yagwa nk'iyo ku bwa Nowa, Uwiteka afite umugambi, nta mvura idahita.
yaneshereje Morodekayi i Babuloni, natwe azatuneshereza. Icyo adushakaho ni ukuba muri yo neza. Haleluya, Imana ishimwe. Maze iminsi ndi gufashwa rero n'iri jambo urwandiko rwanditswe na Yakobo. Ni igice cya mbere turasoma umurongo wa 12 gusa. Urwandiko rwanditswe na Yakobo. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yakobo 1:12 haravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iryo Imana yasezeranije abayikunda. Amen. Yesu Kristo nashimwe. Iri jambo riravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Uyu munsi wa none iri jambo rimaze iminsi riri kumfasha, numvishe naza kuri gufashisha nawe. Urahiriwe niba hari biri kukugerageza. Yesu ashimwe. Kuko Kristo impamvu yemeye ko ibi bintu byose bikunda kubaho, ajya yemera ko ibi bintu bikunda kubaho, ajya yemera ko ibyakubayeho bikubaho, ajya yemeye ko ibi biri kucamo bikubaho, nuko hahiriwe umuntu wihanganira ibyo bimugerageza. Ubundi hari ikitegerereza dufite. Yesu ashimwe. Kristo ubwe yaremeye araza, yaciye bugufi yigira uruhinja, avukira ahantu hagayitse, aremera ajya ku musaraba w'isoni nkeya. Yesu yarakubiswe. Ndagira ngo ubwire ngo hahirwa umuntu wihanganira imugerageza, kubera ko Kristo we tutarabaho yaremeye araza bicamo kugira ngo atubere ikitegererezo. Bishatse kuvuga rero ngo urahiriwe niba wihanganira ibikugerageza. Ibigerageza byo birahari mu isi, ariko ijambo riratubwiye ngo hahirwa umuntu wihanganira ibintu mugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Yesu nashimwe. Haleluya. Ndafashijwe. Yesu kwemera kuza kuvukira muri iyi si, avukira ahantu hagayitse. Yesu bamuciriyeho, Yesu bamusize ikamba ry'amahwa hano mu ruhanga, bamuteye icumu mu rubavu, bamuteye imisumari mu biganza. Ibyo byose yemeye kuza kubinyuramo kugira ngo atubere ikitegererezo. Imana nishimwe. Haleluya. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Uwo uri kubwirwa ni umukristo wamenye Imana. Ubundi Yesu yaje gupfira abakristo, abamwemeye, abo nibo yaje gupfira. Aravuga ngo nunyemera nanjye rero urahiriwe, kubera ko nubwo waca mu bigerageza, nubwo waca mu makuba, urahiriwe. Harahiriwe umuntu uri kwihanganira ibimugerageza. Bene data abakristo mu minsi ya none basigaye bahura n'ibibazo benshi cyane, babivuyemo kubera bari guhura n'ibigerageza. Abantu babivuyemo cyane kubera ko bari gutukwa. Hari abakubitwa, hari umuntu ukubitwa, agakubitwa inkoni z'umubiri agahita bivamo. Yesu ashimwe. Hari ukubitwa inkoni z'ibitutsi akabivamo. Hari ukubitwa n'agasuzuguro akabivamo. Hari ukubitwa n'itorero akabivamo. Hari ukubitwa na bene se akabivamo. Hari ukubitwa n'inshuti n'imiryango akabivamo. Ariko ijambo riratubwiye ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza, hahirwa uwihanganira ibimugora, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iryo Umwami Imana yasezeranije abayikunda bose. Imana nishimwe burundu. Amen. Amen. Yo, njyafashwa n'ijambo ry'Imana. Ari igihe njyafashwa nicaye mu rugo njyenyine nk'ubu, ngafashwa umva Kristo ni umwami kandi ni intwari ku rugamba. Yesu yaravuze ngo harahiriwe uwo muntu, banza wumve. Ntabwo yavuze ngo harahiriwe umuntu ufite amafaranga menshi, ntabwo yavuze ngo hahiriwe umuntu ufite wize amashuri menshi, hahiriwe umuntu utunze, hahiriwe umuntu mwiza cyangwa mugufi muremure, umuntu ufite ibintu bigaragara. Hoya, hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Mbese mwene data, uri kwihangana ibikugerageza? Ni ibiki uri kwihanganira? Mu kwihangana kose ujya wihanganira iki? Ujya wihanganira iki?
umugore wawe yakugerageza, urahiriwe niba ubasha kumwihanganira. Umugabo yakubera ikigerageza, urahiriwe niba ubasha kumwihanganira. Abavandimwe nabo bakugerageza, urahiriwe niba ubasha kumwihanganira. Abapasiteri bagenzi bawe bakubera ikigeragezo, urahiriwe niba ubasha kubihanganira. Abana bakugerageza, urahiriwe niba ubasha kubihanganira. Yesu nashimwe. Abadiyakoni mukorana umurimo w'Imana bakubera ikigeragezo, urahiriwe niba ubasha kubihanganira nove mu murimo w'Imana nta mpamvu. Ko n'ijambo ritubwira ngo bava mu masezerano nta mpamvu, abo nibo zizakora. Isoni zijya zikora abantu bavuye mu masezerano nta mpamvu. Ahirwa umuntu wihangana ibimugerageza. Abakristo abaririmbyi muririmbana bakubera ikigeragezo, ariko urahiriwe niba ubasha kubyihanganira. Uyu niko Yakobo yabwiye abantu, ngo hahirwa umuntu wihanganiye imugerageza. Nuko yabonaga ko ari biri kugerageza Abakristo, kandi yabonaga ko ari biri kugerageza aba bantu kandi bakabivamo. Yabonaga ari biri kubagerageza bagashaka kwicira inzira. Yesu nashimwe. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza bene data. Ndagira ngo nkubwire ngo urahiriwe. Urahiriwe niba uri kwihanganira izo ntambara. Kandi ni ukuri, nongere nkubwire ngo ntago ari uguhirwa gusa, ahubwo ijambo riratubwiye ngo kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Yesu Kristo nashimwe. Hariho ibintu tuzahemberwa. Nakoze mando desikididiwa hadoke manganiwa sokevo. Hahirwa umuntu wihanganiye imugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Hari n'ibyo duteganirijwe. Kuvuga noneho rero ngo ahubwo byitwaremo neza. Yesu nashimwe. Byitwaremo neza. Niba hari bikuri kukugerageza, niba hari biri kukugora, ubyitwaremo neza. Kuko ijambo riravuze ngo kuko uwo namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Iryo Imana yasezeranije abayikunda. Niba uri kugeragezwa, bishatse kuvuga ngo nawe uburyo uri muri rwa ruhare rw'abantu bakunda Imana. Niba uri mu ntambara, natanye mbabwira ngo Kristo yemeye kuza kugeragezwa ariko aratsinda. Kristo Yesu baramupinze. Ndagira ngo mubwire ngo mwene data niba iki bikuciye intege birashoboka. Hari abantu tumaze iminsi turi kuganira, Imana ibaha umugisha mu mukurikirana icyigisho cyo kuri Haminazi TV show. Hari ababyeyi benshi cyane, hari abakozi b'Imana twaganiriye bari kumbwira ati rwose Imana iguha umugisha, watuganira ijambo ryiza cyane ryari rikwiriye imitima yacu. Ijambo ati twagiye ducika intege, twagiye tuzimya amatabaza yacu bitewe n'ibihe iminsi yakugezeho. Ureka uzimya itabaza ryawe, uritwikiriza intonga. Ariko uyu munsi wa none agira ngo ubwire ngo haguruka wongere ukomere. Harayiriwe kuko ibigerageza byo biriho. Yesu Kristo yarigishaga, yageze ahantu Yesu Kristo yakizaga abantu, ariko bakavuga kandi ariko ntibanezezwe n'ibyo Kristo akoze, ahubwo bagashyiraho n'ubundi question mark, bakavuga ngo nubwo yabakije ariko yabakije ku isabato kuko bashakaga ibirego. Yesu nashimwe. Yesu Kristo yagiye akiza abantu babona umwuka w'Imana uri muri we, bakavuga ngo yawe ngo ntago uri hano umwuka w'Imana, ngo ni umwuka wa Bezaburi. Ntago bemeraga ko Kristo afite umwuka w'Imana. None wowe umwana w'umuntu, niba uri umunyempano bakaba batabyemera, Kristo we ubwe we banze kwemera ko ari umwana w'Imana. Kristo nawe bigera igihe ntago bafashijwe n'ibyo yakoraga, bavuga ko atari umwuka w'Imana umurimo. We niba bakubwira ko wavangiwe ntibiguci intege, kuko na Kristo yabiciyemo. Haleluya, Imana nishimwe cyane. Hari ibintu Kristo yemeye kuza gucamo kugira ngo bitubere intangiriro. Yesu niyubahwe, bitubere natwe nicubicamo tuzamenye ko Kristo nawe yabiciyemo. Ngo yarababajwe
ngo azarengera abageragezwa, yaciye bugufi kugira ngo azaheshe agaciro abizera. Harahiriwe umuntu wihanganira imugerageza. Birashoboka ko batakwemera, birashoboka ko baguca intege, birashoboka ko bakubwira ngo waravangiwe, birashoboka ko nta mwuka w'Imana umurimo, birashoboka ko wasenga ntibabyemere, birashoboka ko warimba ntibafashwe, ariko harahiriwe wowe wihangana byose bimugerageza, kuko ibitugerageza byo birahari. Bene data, ibitugerageza birahari. Erega akazi kakubera ikigeragezo mwene data, kubyara upfusha byakubera ikigeragezo, abana nabo bafite bakubera ikigeragezo, kubura umugabo byakubera ikigeragezo, kuba ufite umugabo nabwo bikubera ikigeragezo, wabura umugore bikakubera ikigeragezo, wabona umugore nabwo akakubera ikigeragezo. Ila kozenetizando defo. Birashoboka ko ibigerageza bihari, ariko ijambo ratubwiye ngo hahirwa umuntu wihangana imugerageza. Urahiriwe niba hari ibyo uri kwihangana mwene data. Imana yacu nishimwe. Hahirwa umuntu wihangana ibimugerageza. Ni mpamvu tugeragezwa no kugira ngo ducishwe mu ruganda, noneho nituvemo abantu bashyitse. No kuri impamvu Imana yemera ko tugeragezwa no kugira ngo dukomereshe ijambo ryayo. Impamvu Imana yemera ko tugeragezwa kandi nuko ibona ko hari ibyo ushoboye. Birashoboka ko wagera igihe ukabona ko kugeragezwa cyane wenda ari uko Imana itakuzi ariko irakuzi. Intege umuntu yazigira, ariko nibuze intege senga, bwira Imana ngo Mana bya bigeragezo bitumye nshaka kukuvaho, ongera wiyunge n'Imana. Imana niguhe ibihumuriza muri iyi minsi ya none. Imana niguhe abantu b'umumaro mu minsi ya none. Abantu rega twa dukeneye ibihumuriza. Mwene so yakugerageza ariko mwene so yaguhumuriza. Mu izina rya Yesu Kristo ndagira ngo nkwifurize kubana n'Imana, ndagira ngo nkwifurize kugera ku rwego Imana gukomeresha ijambo ryayo, ukumva ko ibi byose bibaye. Niba ututwe wihangane, komera, iteka arakuzi. Ntabwo gutukwa cyane ari uko Uwiteka atabakuzi. Haleluya, haleluya. Ntabwo gusuzugurwa ari uko Uwiteka atabakuzi. Ntabwo kwanga ari uko Uwiteka atabakuzi. Ntabwo gucibwa mu miryango ari uko Uwiteka atakuzi. Ntabwo guhura n'ibigeragezo byinshi ari uko Uwiteka atakuzi. Ariko hahiriwe umuntu wihanganira imugerageza. Imana ishimwe ko ari ukuntu Imana ijya ibalansa ibintu, ijya ibiringaniza, ibishyira ku munzani ikabona biringaniye. Ari abantu badafite amamodoka byabereye ikigeragezo, ariko hari n'abazifite byabereye ikigeragezo. Ihangane, hahirwa uwihanganiye imugerageza. Ari abantu bafite amazu byabereye ikigeragezo, n'abatafite nabo byabaye ikigeragezo. Imana nikugirire neza mwene data, iguha imbaraga zo kugira ngo wihangane ibikugerageza, kuko numara kwemerwa uzabwa ikamba ry'ubugingo. Kandi burya buri kugerageza kwacu ntabwo Uwiteka yaturetse, adufitiye n'ibihumuriza. Nitumara kwemerwa tuzahabwa ikamba ry'ubugingo. Haranira kwihangana ibyo bikugerageza, haranira kwihangana ibiguca intege, haranira kwihangana ibigusubiza inyuma, kuko mwene data numara kwemerwa uzahabwa ikamba ry'ubugingo. Imana ishimwe. N'umunsi araje kugira ngo hahirwa uwihangane imugerageza. Urahiriwe niba hari ibiri kukugerageza, kuko niwamara kwemerwa uzahabwa ikamba ry'ubugingo. Imana nishimwe. Nje kugira ngo hari byakugerageje muri uyu mwaka tangira, hari byakugerageje n'ukuri mu mpera hagati, mu mwaka hagati hari byakugerageje birakugora, ariko ijambo rirakubwiye ngo wihanganire ibikugerageza, kuko niwamara kwemerwa uzahabwa ikamba ry'ubugingo. Imana nishimwe, iraduhumurije rero, ntabwo igireka abantu bayo, ntabwo yatureka, ntabwo yabinaniwe, n'isabu ryitaragera. Ihanganire ku rugamba, ku iherezo uzabitsinda. Hasize iminsi myinshi ufite agahinda kenshi, ufite n'intimba nyinshi, yenda kuguturitsa umutima. Ariko none uyu munsi nkuzaniye inkuru nziza,
mu ijuru hari Imana yenda no kuguha amahoro. Ntabwo yabinaniwe n'isabu ryitaragera, ihanganire ku rugamba, ku iherezo uzabitsinda. Ntabwo yabinaniwe n'isabu ryitaragera, ihanganire ku rugamba, ku iherezo uzabitsinda. Mana iguhe izo mbaraga zo kwihangana, kandi ku iherezo uzabitsinda. Ijambo turiho ni wangu hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Haleluya. Reka dusome urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma. Turasoma ibice 5 ku murongo waho wa 4 tugeze ku wa 5. Urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ni ibice 5 ku murongo waho wa 4 kugera ku wa 5. Mutwe w'amagambo uravuga ngo amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera. Kandi yaravuze ngo kandi kwihangana gutera kunesha ibitugerageza, uko kunesha gutera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka wera twahawe. Amen. Yesu Kristo nashimwe. Reka dusubiremo rino jambo riramfashije. Amen. Abaroma 5:4 ku murongo wa 5 aravuga ngo kandi kwihangana gutera kunesha ibitugerageza, uko kunesha gutera ibyiringiro. Amen. Dusubire ku ijambo ryacu twasomye muri Yakobo rivuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza. None mu Baroma aravuze ngo kandi uko kwihangana gutera kunesha ibitugerageza, uko kunesha gutera ibyiringiro. Haleluya. Ayisakedoni maizo nekideva mandozi tetekia. Yesu n'umwami mwiza araduhumurije avuga ngo kandi uko kwihangana gutera kunesha ibitugerageza, uko kunesha gutera ibyiringiro. Wango iyo wihangana ibyo bikugerageza, iyo umaze kubyihanganira, uko kwihangana gutera kunesha, uko kunesha kukaduha ibyiringiro. Amen, amen. Ndafashijwe. Iyo wihanganye burya hahita hazaho no kunesha, uko kunesha no kukadutera ibyiringiro by'ejo hazaza. Ibyo byiringiro by'iherezo ry'uru rugendo, ibyiringiro by'uko tuzasiga iyi si n'imiruho yayo, ibyiringiro by'uko nubwo turira none ariko hazabaho kurira, ibyiringiro by'uko twirirwa twikoreye turara duhagaze ariko hazazaho kunesha. Kandi mbene ibyo byiringiro ntabwo ngo bijya bidukoza isoni. Yesu Kristo nashimwe. Uko kunesha gutera ibyiringiro, bene ibyo byiringiro ntibikoza isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka wera. Amen. Imana nishimwe cyane. Ibyo byiringiro bitera kunesha kubw'urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu. Yesu Kristo. Ubundi hano nsanzamo amagambo 3 yafata. Hahirwa, urukundo urahiriwe niba wihangana, ukihangana ibikugerageza. Noneho burya ngo kwihangana hahise hazaho gutera no kunesha. Imana ishimwe. Kandi uko kunesha kukaduha ibyiringiro ni amagambo 4. Ibyo byiringiro bikatuzanira urukundo. None ngo urihanganye hahise hazaho teranya kwihangana ibikugerageza, teranyaho kwihangana ibikugerageza, hahita ngo kunesha, hahita hazaho kukunesha kw'ibyiringiro bizana n'urukundo. No kuvuga ngo burya mu kwihangana harimo byose, kandi ibyo byiringiro ntabwo bidukoze isoni. Imana nishimwe cyane.
kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe na Kristo. Ibyo byiringiro iyo ubifite urihangana bikakuzanira kwiringira, wamara kwiringira ukanesha, wamara kunesha ukizera umwuka wera kubw'urukundo rwa Kristo. Nukuvuga ngo buryo wamaze kwihangana byose bigenda bizamo. Nukuvuga ngo cyambere wowe usabwa no kwihangana, hahita hazaho plus. Imana nikugirire neza, Imana igushoboze kwihangana, kuko ibyo byiringiro dufite byuko nukuvuga ngo iyo wihanganye hahita hazamo ndihangana ibingerageza none. Bwira ibyo bikugerageza ngo nubwo uri kungerageza none ejo nzanesha, nubwo uri kungerageza none ejo nzatsinda, kandi nimara gutsinda yo Kristo nashimwe. Ibyo byiringiro rero ufite byo gutsinda bintera no kuzabona nyuma y'urupfu. Ni byiringiro by'umwuka wera. Umwuka wera naza gushoboze kunesha, umwuka naza gushoboze gutsinda, naje gushoboje kwihangana. Birashoboka ko wabuze kwihangana, ariko Uwiteka nagushoboze kwihangana. Ko numara kwihangana byose bizaza ari inyongera. Uwiteka izagenda iteranyaho. Ndagira ngo nkwifurize kugira ukwihangana, kuko kwihangana gutera kunesha. Kandi iyo unesheje ufite ibyiringiro, ibyo byiringiro ntabwo bikoze isoni. Komera rero ushikame. Birashoboka ko waba waracitse intege, birashoboka ko hari ibyaguciye intege, hari ibyakugoye, hari ibyakubabaje, hari ibyaguciye intege, ariko ukomere ugira kwihangana. Kristo ni umwami, ntabwo yabinaniwe, ahubwo ni isaha itaragera. Ukomere wihangane. Wihangane bene so bagucumuje, wihangane bene so bakurwanije, wihangane bene so baguciye intege, kandi ukomere muri uyu mwaka wa 2022 tugiye gutangira. Ndakwifuriza kwaguka, amavuta n'umwuka wera, amatabaza yabahore yaka, ugira ibyiringiro ntabwo bijya bikoze isoni. Nukuri ugire kwiringira, kandi ibyiringiro ntabwo bikoze isoni. Numva mpamanje n'umwuka wera ko nitwiringira Imana izadushoboza. Muri Kristo Yesu aragukunda, kandi amahoro ya Kristo abane namwe ibihe byose. Nimwaguke mu izina rya Yesu, dusabirana twifuriza aya mahoro, dusura abarwayi, dufashanya twiringira, tubabarira, twihangana, ko niko ijambo ritubwiye. Imana dushoboze kwihangana. Rero narangiza mbabwira ngo nimukomere, muguge neza, Kristo arabakunda. Mana turagushimiye. Haleluya. Gushimiye ijambo ryawe ryiza uduhaye. Ijambo ritubwiye ngo ahirwa uwihangana imugerageza. Ibitugerageza byo birahari muri iyi si, ntambara zirahari, biduca intege birahari, ariko ijambo raduhumurije ngo arahirwa uwihangana ibimugerageza. Dushoboze kubyihanganira Mana, ko twe nitwangara kuya tutari kumwe nawe. Dushoboze kwihangana ibyo bitugerageza biduca intege, uturindire mu buntu bwawe. Ari ababyeyi bagiye bacumuzwa n'ababyeyi bagenzi babo bakava mu murimo, hari abapasiteri bacumuzwa n'abapasiteri bagenzi babo bakava mu murimo, hari ababavuze nabi bava mu murimo, hari abaciye intege bava mu murimo, hari ababasebye bakava mu murimo, ariko dushoboze kwihangana bitugerageza Mana. Uduhe umwuka udushoboza kwihangana, kuko umwuka atari muri twebwe ntacyo twagera, nta n'icyo twashobora. Turagusabye rero tugwaye ikaze ngo uje dushoboje kwihangana ibyo bitugerageza, ko nitumara kubyangana tuzabwe ikamba ry'ubugingo iryo wasezeranyije bagukunda bose. Urakoze kugiye gufasha ababyeyi, abapapa, ufasha isi yose. Turagushimira ukuntu wabanye natwe uyu mwaka mwami turimo turangiza. Uzaduhe kwinjira mu wundi mwaka amahoro, kandi twuzura imbaraga no kuguhimbaza mu izina rya Yesu. Kure byaduca intege, byadusubiza inyuma, ibyatuma reka kwizera no gufashwa n'ijambo ryawe. Ibyo byose bikurwa utwambika amavuta y'umwuka wera, kuko umwuka wera ahantu ari byose bigenda neza. Urakoze mu izina rya Yesu, amen amen. Imana y'amahoro nibaho umugisha. Rero mwaganiraga na mama Surire kuri Aminazi TV show. Hari abantu benshi bajya bakunda kunyandikira basaba nimero yanjye. Nimero yanjye no guteranya 1 2 2 6 2 2 4 8 8 4 2. Nitwa mama Surire. Imana y'amahoro nibaho umugisha. Mukomeze gufashwa n'ijambo ry'Imana. Turi kumwe kandi tuzakomeza kuzagana ijambo ry'Imana, uko Imana impaye ijambo ryamfashije ndarizana ngo dusangire. Mujye muri sangiza bera bose, kandi ubonye ikigisho kigufashije cyagukozeho gisangiza abandi, ukore like, share, subscribe. Byose ni byiza. Imana y'amahoro iguha umugisha. Cyo uzabona kigufashije ku ijambo ry'Imana, yaba ari ubusangiza abandi ubutumwa, bwaba ari ukubwumva ukongera ukabwumva, icyo ijambo ry'Imana rigufashije Uwiteka ajya gushoboza. Imana nibaho umugisha.
ndabakunda mu izina rya Yesu. Bye bye.